yigera kugura byumva nawe umuntu abagifite n'ibintu byihungabana ntago naje ngo mpite nkora naraje yigera ahangaha mbanza nkora ibuyede turimo kubaka aya mashuri yo haruguru hanyuma rero amafaranga mpembwe mu buyede nagendaga nzigamaho bibiri gutyo nza kuza gutangira ndibuka natangije amafaranga 2020 incuruza umufuka w'ibirayi hanze numutware yari yarasigaye hanyuma nawe aza kuza turafatanya rero haza inkomoko irampugura irangije kumpugura impinguzanyo jya mbere njyewe yaramfashije jya mbere imaze kumpa amafaranga nafashe mu nkomoko inyishyurira kimwe cya kabiri nafashe no muri banki yitwa umutanguhana yo yarampaye banyishyuriye kuri miliyoni na imwe n'ibihumbi 300 umutanguhana banyishyuriye kuri miliyoni 2 kuri ubu ngubu mfite inzu yanjye maze kwiyubakira ivuye aha hantu mfite ikibanza mu karere ka Gasabo nakiguze miliyoni 7 na ahantu nyine ni ubutaka bunini nzubakamo kuri njyewe ibi bintu bisobanuye ikintu kinini cyane nkiza nta cyizere na n'imfite cy'ubuzima njya gutangira n'ibyo bintu numvaga ari hahandi nzajya nkuraho ibiro bibiri by'ibirayi nyine ubuzima bukarangiriraho ngaho ariko iki gihugu cyatubereye cyiza ntitwishimye ko turi impunzi ariko uruhande rumwe cyatubereye cyiza ubu mfite amahirwe nk'ay'undi munyagihugu wese nta muntu uza ngo ambwire ngo ibi ngiye gukora ngo mbone ndabangamiwe abaturage bankikije nshobora kuba ntafite amafaranga nkagenda ku muturage mugenzi utuye hanze y'inkambi nkabwira ntibumpaye nk'ibihumbi 500 akabimba ikindi na leta yadukoreye neza sinjya mbona n'ukuntu njye nabisobanura.